Nk'uko bavuga ko abakobwa beza bavuka igihe cyose, ahantu hose, koko ibi ni byo. Gusa nanone hari ibihugu bihiga ibindi bifite abakobwa beza cyangwa se abagore beza kurusha ibindi byose. Ibihugu bigera ku 10 bigira igitsina gore cy'uburanga buhebuje ku isi ni ibi bikurikira. Mu kiganiro cy'uno munsi tugiye kurebera hamwe ibihugu 10 bifite abakobwa beza kurusha ibindi bihugu ku isi. Nimba uri mushya hano, kanda subscribe kuko utayikanze ntabwo wazigera wongera kutwumva. Uhawe ikaze. Munyemerere duhere ku mwanya wa 10. Igihugu cyiza ku mwanya wa 10 ni igihugu cya Colombia, gifite abakobwa beza bihariye mu kugira amaso y'umweru cyane no kugira inseko ihebuje. Abakobwa baho kandi bihariye ku ngendo yabo. Ku mwanya wa 9 hari igihugu cya Brazil. Igihugu cya Brazil kizwiho kugira abasore basunika ruhago neza, kinafite abakobwa b'uburanga butangaje. Abakobwa baho kandi bagira uruhu rwiza n'imiterere idakunze kugirwa na bose, ariyo yo kugira ikibuno kinini hino yifuzwa na benshi. Ku mwanya wa 8 hari igihugu cya Ukraine. Igihugu cya Ukraine gifite abakobwa ndetse n'abagore beza cyane bakunze kugira imiterere ihebuje. Abakobwa baho kandi bagira uburebure bujyana no kugira mu nda zero, bityo bigatuma imiterere yabo imera nk'iy'abanyamideli. Ku mwanya wa 7 hari igihugu cya Italy. Ubutaliyani nabwo bufite abakobwa beza b'ikimero gitangaje kandi gihebuje. Abakobwa baho basanganwa iminwa minini myiza n'amajosi maremare. Ubwiza bwabo kandi babuvanga no kuba bazi guteka ibiryo by'ubwoko bwinshi butandukanye. Ku mwanya wa 6 hari igihugu cy'Ubufaransa, France. Ubufaransa bufite abakobwa beza cyane kuko abakobwa baho bafite imiterere myiza ikagendana n'imico yabo yo kumenya kuvuga neza no kwitwara neza mu bandi. By'umwihariko aba bakobwa bafite amaguru meza akundwa n'abagabo benshi cyane. Ku mwanya wa 5 hari igihugu cya Southern Korea, Korea y'Amajyepfo. Korea y'Amajyepfo ifite abakobwa beza bafite imiterere myiza, na cyane ko bakora imyitozo ngororamubiri cyane. Abakobwa baho kandi barangwa n'inseko nziza ikagendana no kugira isuku ndetse n'isura nziza, bityo ibi bikaba bituma iki gihugu kiza ku mwanya wa 5 mu bihugu ku isi bifite abakobwa beza b'uburanga buhebuje. Ku mwanya wa 4 turasanga igihugu cya Serbia. Serbia iza ku mwanya wa 4 n'abakobwa baho beza bakunze kugira imisatsi y'umweru, ibyitwa blonde hair, ndetse abakobwa baho 99% bafite amaso meza akurura uyarebye wese. Ku mwanya wa 3 hari igihugu cya Argentine. Si ibanga ko abakobwa beza baturuka mu bihugu byo muri Amerika y'Epfo, ari naho Argentine iherereye. Iki gihugu burya ntikigira abakinnyi beza b'umupira gusa, ahubwo n'abakobwa bashinguye bafite uruhu runyerera niho bibera. Ku mwanya wa 2 wakibaza ngo hari ikihe gihugu? Ku mwanya wa 2 hari igihugu cy'Ubuhinde, India. Igihugu cy'Ubuhinde mu myaka n'imyaka yahise kizwiho kugira abakobwa beza. Ubuhinde bwifitemo amoko atandukanye ariyo agenda abyarana, maze bakabyara abana b'abakobwa beza cyane. Abakobwa baho uretse kuba ari beza, banarusha abandi kugira imico n'imyitwarire myiza ku isi ya rurema. Wakibaza ngo ku mwanya wa 1 hari ikihe gihugu? Ni igihugu utakeka, gusa ni igihugu cyubatse amateka. Igihugu gifite abakobwa beza kurusha ibindi byose ku isi. Iki nta kindi ni igihugu cya Venezuela cyo muri Amerika y'Amajyepfo, nicyo gihiga ibindi bihugu byose byo ku isi mu kugira abakobwa beza. Abakobwa baho baba barebare, bakagira n'amasura akeye hamwe n'imisatsi miremire cyane. Venezuela kandi imaze kuba yaca agahigo ko kuba aricyo gihugu gifite abakobwa batsindiye ikamba rya Miss w'isi yose hamwe na Miss Universal. Mubwira ngo hano ni umusozo w'ikiganiro nabateguriye. Ino ni inkuru dukesha inyarwanda.com. Tubonane mu kiganiro gikurikira. Nimba utarakanda subscribe yikande. Nge twari kumwe muri iki kiganiro, nitwa Lonje Kwibuka. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mwese.